Ubundi akazajya kanyibambazaho kose, nzajya mucukuza agapipi kanjye, ewana kabanze akumva agafeeling bya gutya ewana. None se ndakwishyura angahe? 120 niyo twari twavuganye, kandi ugomba ko yama cash yuzuye, nta giceri na kimwe kibuzeho. Ariko ayo mategeko mwayahawe nande? Aye aye, nzabatunganya. Ubundi ngiye muzehe watanu, nzajya mbatunganya, mbashyire ku murongo, ewana mbakome umuzigo wa danje. Mbana n'ibiraya Na hano. Bamwe barebare nzajya mbamanura, mbakubite, mbavunire, mbace imigongo. Ubundi ibyanjye ngiye muzehe watatu mba nshoje kumukubitira, nkamunoza neza, nkamugira inoge, asiga ahumekera mu kwaha nk'umuserebanya. Ubundi akazajya kanyibambazaho kose, nzajya mucukuza agapipi kanjye, ewana kabanze akumva agafeeling ibintu bya gutya ewana. Ngiye muzehe watara, ubundi ntawe ugomba kunyinisha ewana kabisa. Ngewe muzehe watara ngomba kujya nerekana itandukaniro ry'udusoresore tw'iyi minsi. Ubundi ngewe ndakasamo. Uzi ko se ngenda mushiki wawe? Wapi. Nuko rero kora mu mufuka unyishyure. Hasi wowe ntukishyuze nk'abatindi. Nishyuza se hari iby'ubuntu bibaho? Sinakubwiye kwawe byinjize zishyura akagaruka. Ubundi ngewe nikumbayeho, ndaguma mbisubiramo kugeza ryari? Oya, ariko nta mikino iba irimo hariya. Iyo waje kureba umukobwa, ntabwo ari bari mushiki wawe uba waje kureba. Nise twavuganye amafaranga ngewe? Twayavuganye, ishyura ahubwo. Hari nde wabyemeza? Zana abagabo. Bari bahari, ariko ibyo nta nubwo twajya gutangira abagabo. Wowe nyishyura, ubundi wicireho mama. Winkoraho mwana, winkoraho. Nagukoraho. Eh? Mu gihe utaranyishyura, ngomba kuwukora icyo nshaka. Turashize none. Haka indaya mwabaye mute? Bivuze ngo? Indaya cyangwa abadandaza amaga. Nese ntabwo umaze kugucukura 90 igasoma? Ok, niyo mpamvu rero ugomba kunyishyura yanjye. Eh? Twavuganye. Hasi tuvugane ko abantu bose bari bagucukura babanza gupeya? Babanza kubara eseni mani. Gashwingi. Ntabwo ndi mani mwana. Ok, nyishyura ntaribi, we wicireho nanjye nkomeze ibyanjye. Ubu hari abandindiriye bambuze. Ngo nicireho? Wese wakwiciyeho. Ariko abagabo mwabaye muti muzajya muza kugura indaya mutazi. Umva, ubwo urumva muri ubwo bupantaro bwawe nta mafaranga arimo? Ipantaro se ntabwo nta gapipi kanjye wagafiriye? Ngaho nimba nta mafaranga ufite, zanira telefone tujye kuyigurisha, mvanemo ayanjye bundi. Njyewe uzi ko iya telefone ari intunzi itunze umuryango wanjye? Ugize ngo? Umuryango wawe ntabwo nywurebaho, turebaho ibyo. Nose waje kundeba uyobe utaye umuryango wawe ujya he? Wambwa. Habura wowe numvisha utanarenze mwana, nta nubwo urenze. Ntabwo nakwishyura, ntabwo ukubiye. Ubundi hari abo njya njyaho ewana bakantekera, bakangaburira utuntu tw'udufiriti, utuntu tw'utumayonezi, utuntu tw'utuntu turyoshye nyine, bakananyoza ibirenge. Wapi, ahubwo wowe uranuka n'ibirenge, uraho urasamye gusa, urata nyishyura nyishyura. Ntabwo waje gukinira mu byanjye chérie, nyishyura. Chérie, njyewe ntabwo ndi chérie wawe mwana, wowe uri indaya. Ok, ndi indaya. Ngaho nyishyura yanjye twavuganye, wowe wicireho. None se ndakwishyura angahe? 120 niyo twari twavuganye, kandi ugomba ko yama cash yuzuye, nta giceri na kimwe kibuzeho. Ariko ayo mategeko mwayahawe nande? Uzi ko umuntu aba ataranguye, uza uhenesha umuntu, umucurikura, wongera umucurika, wongera hena garamuka iki. Ntabwo ngiye ibyo bintu nabivamo. Wowe nyishyura, ubundi wowe wicireho. Uri no kunyishyura akazi. Kumva? Ntabwo uri kumva neza. Ubwo buri nete bwawe nabukuramo nkabujugunya hariya. Mwabaye mute? Uko twabaye ni uku nguku twabaye. Twebwe indaya nta réseau tugira. Twe nyine dufata money. Nta kindi nta rukundo tugira nyine. Twe tuba twishakira amafaranga kuko nicyo kitubeshejeho. Gusa ubona abana bacu bazabaho gute? Wese ufite imigirigiri ingahe? Ntabwo ushinzwe kuyimenya. Wowe nyishyura yanjye, ubundi wicireho. Ariko numva topic, ngewe numva uzi no kuganira. Ako wa musaza we, winesha igihe, winesha n'umwanya. Wowe nyishyura yanjye, ubundi wicireho, sibyo? He. Ubusaza bw'iki gihe ntabwo bwumva. Umva, ubundi uza kureba icyuki nkanjye nta mafaranga ufite, ubundi ugiye he? Ariko sha, indaya zari izo hambere kabisa, nayo iz'ubu ngubu zo ni ukotsa intuza imyungu. Nta kibazo, nushaka umbwire nabi, wagira iki? We nyishyura, ubundi uceho, cyangwa ubupantaro mbugucireho n'ubu bukote wagira ngo ubundi nta mwenda ugira. Ibyo birakureba ariko. Kuba wambaye udukote, ubundi se ninde wakuvunyira? Ako reka nkubaze, uzi indaya twacembeye hariya mu Migina, n'ubu turacyazikomagura, urumva? Uzi indaya hariya ku giti cy'inuza, ku giti cy'inyoni, aha twarazitabuye, turazandagaza. Ntawe uraza uri karya ibwami iri aho ngaho iciriritse, ukazana untesha nawe time. Ntabwo ibyo bindeba, buri muntu areba ibye ku giti cye. We nyishyura, ureka no gutera Reka kumfata, reka kumfata. Nagufata. Ako se Nyishyura yanjye, wambabariye ko nyishyura yanjye. Wambabariye. Nyishyura ayanjye. Njyewe ntabwo nakubita umugore, kirazira. Ntumukubita, ariko nyishyura man, nyishyura. Ntabwo umuntu aba ari guseka na Waretse nawe. kunyishinjaho. Nyishyura. Ntabwo warangije, dusubireyo. Nanjye oya, ibyo ntabwo mbishaka. Ntabwo warangije? Nyishyura. Ese ko wari wishimye, byagenze bite? Ntabwo nakwishima, unese Ariko hari ukwishima ufata muri umusaza business gutya, y'umuntu? ufata umusaza gutya, uzi ko njyewe ndi umulegend. Ariko ubundi ufite abagabo amateka. b'iki gihe mwabaye muti mukaza gukinira muri business y'umuntu man, iba yaramuvunnye, yarashoye ayiwe, vipi zanyu? Ah, ndakora none, ndakora, ubundi tubanze tuvugane neza. Nyishyura. Ndakora. Man, nyishyura. Man, nabwiye ngo ubyite mère wawe mwana. Nyishyura. Hako man wa Ako agasaza, ubundi waje witeguye? Eh? Waje witeguye guhura na cyangwa byagutunguye? Urumva nabyutse mu gitondo cya kare, ewana umushyuko uranyatatse. Ugize ngo? Ati se ndabigenza nte? Ewana mpita nikaraga imihanda, ndaza manuka hariya Kabusunzu, ndakomeza ndamanuka nca ku bitaro, ndabaririza, nta ndaya iri original nyine. Ubwo urumva niyo nashakaga, of course. Ewana biranga, ndavuga uti wereze ndayikura he ko numva nshaka kohereza? Mbana n'ibiraya hano. Sha, birangira nguye kuri wowe, ariko nawe ndabona uri icyorezo walayi. Uraza kumenya neza ko ndi icyorezo, ariko wanze kumpa amafaranga yanjye. Ariko ubundi ubuzima bw'iki gihe bwabaye buti man? Nta mikino tuba dufite man. Ndashaka kumugaza kangahe? Ibyo kumugaza ntacyo mbyitayeho, wangaraguragamo ruriya rufirimbi rwawe, uzi ko ngiye ukora kunyishyura. Nyishyura, ubundi uceho. Turashize noneho. Ubundi mwabaye mute? Abasaza b'iki gihe baza bashoga umuntu, umva wakubona unagenda ngo bagire ngo uranagafite. Ntabwo ngenda jiduru, ntabwo tunganya. Wambwa. Ngenda arenze. Njye ntabwo nanyuzwe, ntabwo nanyuzwe. Ahubwo wowe nyishyura, ubundi uceho. Turashize none. No kunesha igihe cyanjye, ubu abakiriya banjye banegereje bambuze, ahubwo wowe uri kunesha igihe. Ubundi wanyishyuye, ubundi ugaca. Ubu wabuze ubufaranga 120,000 koko? Ariko ubu wagenda ukabitoragura, reka ngenda nigendera kwanza. Ujya hehe? Ujya Inkweto ujya zanjye hehe? ziri hehe ubu? Ujya hehe kuri kune? Umva, urajya hehe? Njye reka mucomoke nigende, tuzavugana ubutaha. Mpamagara abashinzwe umutekano, nibyo ushaka? Ariko se bari Nyine nibyo ushaka? Baretse kunyishinja. Nibyo ushaka? Njye ntabwo nakurwana n'umudamu. Telefone yanjye iri Kirazira. hehe ra? Telefone yanjye iri hehe? Ubundi muhamagarira ubwo nyine nicyo ushaka? Ubundi mwebwe se murasora bahamagare. Ubu wabuze ubufaranga 120,000 koko? Ariko murahenda, icyo kivuna muheto cyawe nicyo uri gucira 120,000? Erega tuba twaranguye. Inarira wakubaza fagitire urangureho ibyo bicuruzwa wayerekana wowe. Ngo muze nahereye mwishyuza amafaranga yanjye, wanga ko yampa. Reka nze nitabaza izindi mbaraga. Rakacu, burya hano data yaba yabyaye ikigoryi. Njye kukwereka fagitire ndanguriraho.